Umuhamagaro wo kwezwa. Abatesalonike ba mbere igice cya 4 umurongo wa 7. Imana ntiyaduhamagariye kwanduzwa, ahubwo yaduhamagariye kwezwa. Itorero ry'Imana ni ubwoko bwayo, ni abantu bayo, niryo riyihagarariye muri iyi si y'umwijima w'ibyaha no gukiranirwa, rigatuma abaremwe bibuka umuremyi wabo. Isi iri mu mwijima ku buryo gukora ibyaha ari bwo buzima busanzwe bw'abayituye. Uhereye ku bakomeye ukageza ku boroheje, abantu bataye Imana ku buryo muri gahunda za benshi ntaho ubona ko bibuka ko baremwe kandi ko hari icyo bagomba baremye. Uwiteka yarebye abantu ari mu ijuru kugira ngo amenye yuko harimo abanyabwenge bashaka Imana. Bose barayobye, bose bandurijwe hamwe, ntawe ukora ibyiza n'umwe. Zaburi ya 14 umurongo wa 2 n'uwa 3. Kutibuka umuremyi wabo bituma bakora ibyo bishakiye bagamije guhaza kwifuza kw'imibiri yabo no kunezeza amaso yabo, kuko nta kindi babona babereyeho. Kudatekereza ko hari ubwo wabaremye azababaza uko bakoresheje ubuzima yabahaye, bituma banyura mu nzira zose zishoboka ngo bagere ku byo bifuza, zaba nziza cyangwa mbi. Muri uwo mwijima niho twese Yesu yadusanze, araducungura kugira ngo atuvane mu byaha no mu butware bwa Satani, twunge n'Imana, tubone uko dukora ibyiza, tunezeze umuremyi wacu. Abamumenye bakamwizera nibo torero rye. Ariko mwebweho muri ubwoko bwatoranijwe, abatambyi b'ubwami, ishyanga ryera, n'abantu Imana yaronse kugira ngo mwamamaze ishimwe ry'abahamagaye, ikabakura mu mwijima ikabageza mu mucyo wayo w'itangaza. Kera ntimwari ubwoko, ariko none muri ubwoko bw'Imana. Kera ntimurakababarirwa, ariko none mwarababariwe. Petero wa mbere igice cya 2 umurongo wa 9 n'uwa 10. Baracyari mu isi yanduye, ariko Imana ibashakaho kuba ubwoko bw'abera. Bagoswe no gukiranirwa ko bataye umuremyi wabo, bakora ibyo bishakiye batamwitayeho, ariko bahamagarirwa kuba abera bagatandukana n'abandi. Mugire ingeso nziza hagati y'abapagani, kugira ngo nubwo babasebya nk'abakora nabi, nibabona imirimo yanyu myiza izabatere guhimbaza Imana ku munsi wo kugendererwamo. Petero wa mbere igice cya 2 umurongo wa 12. Nibwo buhamya bwa mbere batanga, ni ukubabera mu isi yanduye, bigatuma n'abandi babasha kubona ko bayobye, bakeneye kugaruka ku muremyi wabo. Isi iranduye kandi izarushaho kwandura kugeza ku iherezo, ariko itorero ry'Imana rihamagarirwa kuba abera muri yo no kuyibera umucyo. Mu kazi kacu ka buri munsi, mu nzira aho duca, mu ngo aho dutuye, aho hose isi iranduye, ariko ntitwahamagariwe kwandurana nayo, ahubwo twahamagariwe kuba abera muri yo. Dusenge. Mwami Yesu, ushoboza kwezwa muri iyi si yanduye, kuko ari cyo nshakaho, mu izina ryawe Yesu. Amen.